Aba bahungu baraza bagahamburira ihene hano bagasiga imyanda hano n'aho ngo bajye batoragura aba ngo bajye batoragura isuku barangiza bo ibo bakagishimaka reba nako kuno bamaze kwajya hano hose reba kuno hameze ureba hano hose Uko gushyamirana kw'abanyonzi bari batwaye ihene zivuye mu karere ka Bugesera zije mu mujyi wa Kigali byabaye ahagana ku isaa sita n'igice bishira saa saba kuri uyu wa gatatu ubwo aba banyonzi bari bageze mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gahanga mu gasantere ka Mugendo aho bahamburira zino hene bakabona ngo kuzishorera bazijyana mu baturage baba baziguze Aba bahungu baraza bagahamburira ihene hano bagasiga imyanda hano n'aho ngo bajye batoragura aba ngo bajye batoragura isuku barangiza bo ibo bakagishimaka reba nako kuno bamaze kwajya hano hose reba kuno hameze ureba hano hose usa ubu bari mu biki bamwe barateza umwanda hano bakirimo ibirere n'aho ngo bitoragure bakangishimaka Umwanda urasanzwe se ihene uyizanye ikahunungura hangaha ubu wo numwana amahurunguru dore ni ibirere iri muzirikisha dore ibindi bitero ireba dore amahurunguru nabo banzwe bamaze kwakira uko bingana banzure urese amahurunguru basi reka tuyatoragure bigenze bitoragure umuntu hakubure reka amahurunguru tuyatoragure bigira inzira kuko nibyo ashaka abantu bikigiye kubana biragoye reka amahurunguru ibirere yanyu kutumvikana kwa ikoroterwa ni ngo dutoragura amahunungu nareba amahunungu tiraje tuyatore teza dronga toreba dorakore bantu reba bino birere buri wa gatatu buri wa gatera tubaza barunda barundaho nge nka kubura nka cyane bagakubura ibyo mbabwi ako yowe wiwaje vuba ntaga uyu ngu waje vuba dore barabo barabiza ko uyu ngu afite amahane uyu ngu Kaya nazo kwa bayobozi bamucamari y'umwanda akaka. Ani muwe mudugudu. Tubwira ka santere nakaye. Iyi ni santere ya Mugendo. Ya Mugendo. Mu kagari ka Nungu murenge wa Gahanga. Karere ka Kicukiro. Aba bakuye ni nyamata mu Bugesera. Yego. Bakaza bagaporinga hano bagahambura imyanda yose y'ibirere bazanye bakuye munsi nazi wabo bakabisiga rudo. Niba dureba yego. No kwa gatatu baraza tugakubura kwa gatatu nkakubura buri munsi nkakubura none bashaka kumindura umusazi kandi nabwo umwanda tuwushaka urumva akorwa iki icyakorwa bajye baze bamara guhambura bazohereje bazisunitse batoragura imyanda yose bayikure mu nzira ngahase neza nkuko wasanze uri sinzi neza bazigiye sinzi yo bazijyana niba bajya kuzirira hehe sindizi yarambwiye ngo tuba twazibye muti kandi dufite za ntazi nabo zivuye izi hene ziba zije hano muri aya makaritsiye aha ngaha nibo bazirya ngo ariko ngo tuba twazibye kandi wakwiye ibihene ukayitwara ku manywa uyu musaza rwose pe yavuze neza ariko arimwe kubyica niko ngo hano ngo bamateze umwana nta mwanda tubateze Ora byumva tumusaza ngenda ngenze ka njye numva bare gusakoza ariko umwanda oya barawuteza cyane umwanda barawuteza cyane umva hakorwa iki no kwabirukana bakajya kureba abandi bakorera usibye kuba kino kibazo cy'umwanda hariho n'abavuga ko bagaya ngo uburyo zino hene ziza zihambiriwemo kuza bazihambiriye nabyo ntibyemewe baba baduteza amakosa bajye bazishorera ujye muzishorera simwe muza n'umwanda kuzihambira bigira izihe ngaruka nk'ubihari yari ipfuye dore hano iri hera nawe rero reba nawe ukuntu reba nawe ubise biremewe binago byemewe ariko umuryango kacu bakangije tuzakora iki akazi twakoraga baragahagaritse barashaka tuzakora iki mwakoraga iki mu buzima busanzwe twaranyungaga ariko byabaye ngombwa ko bari barakobwiriye bari ngombwa ko baduca mu muhanda ndo mwana badukuyemo n'abo tukibona icyo kurya rero uri ukwihangira imirimo ubu ngubu ikintu cyose iyi niyo mbehe yanjye ngaburira urambwira gute uratazaza gushakira umubera ahangaha ariko ngo kuza muzihambiriye gutya hari n'izenda gupfa zazasoye nta kuri twazitwara uwe kuri kureba uwe kuri kubireba hari ihene yapfuye uri kureba baratubeshyera twebwe kane akazi twihangiye
Hano barimo kubagiriza ngo ko muteze umwanda ngo ntimwakubura ngo nimugira mu Oya Reba nkari urase umwanda birasibishe cye Eh ani ine pubere Ari asa mashara twebwe niyashaka ko tunahakoropa turanahakoropa Eh Do barimo baravuga ngo ziteza imyana Ene zashuzizana amashara zigibishe cye Ntabwo zigibishake ariko dusanze murimo gushyamirana n'abakorera ahangaha turanumvikana n'ubwo tunashwana nabo kabisa bakwizeye bakaduha miliyoni zirenga eshatu ahangaha naho batuzi nta byangombwa tutabasigiye ubona yuko twebwe tutatekanye twe nta kibazo rero n'umisoro tuba tuyifite reba singigitanze se do Berangi baturuka ibugesera ari kubona ko baza mu buryo bw'akazi kugira ngo kuko imyereho urabona ko bano bantu ntabwo baza barwana nk'uko bari abantu bushundi barwanya hariya mu hara kimisagara baza neza baca no ku bapolisi ari hakurya ntabwo bahagarika ariko twumva yuko myanga bikunda baza mu buryo bwo kugira ngo bashake imibereho nta muntu babangamira hano ni iwacu ngiye mvuka no muri gahanga Ndimo motari ngiye nkora akazi kumwuga. Eh ntuye hano hakurya. Ariko ikigaragara cyo na nta kintu babangamiyeho. Tugaruke kubijyanye n'ukuntere ziza zihambiriwe. Zimwe babonavuga ko ziba zenda gupfa. Ariko nkingiri kugenda, nkiri kugenda. Nese ntiyaje ihambiriye. Ariko so natari nzima. Nizi zose nta kibazo nuko. Umujyango ushaka babone imibereho zihuta. Papi n'ukuri kabisa ni transport. Ni umujyango w'ubuzima. Izihene nkatwe duturuka mu kare ka Bugesera. Tuzizana I Kigali. Ubwo muri make twe naga society twakoze ntago tuzizana mu kavuye ba boss baratwizeye twadufite ikayano ni nundi society yacu tuyita cooperative tuzamurane tunoze umurimo muri make ntago tuzizana mu kavuye izihene tuzizana yaba isoko ryacu bararizi na gitifu wacu arahazi bazigura bizizwe ziza zasozwe muri leta ziza zasozwe na gitasi cyabo bizizwe ariko hari amakuru dufite ngo hari igiti cyashitewe inyamata ngo kirimo guhamirwa zino hene ngo kuyakura ugasutanga ibihumbi bitanu kuri icyo giti oya mbo aya makuru kuri ari kuvuga icyo giti ibyo biti bateye mu isoko ni kwa kundi bavuga ati mu kiringo cyo kwirinda covid ya 19 ni kwa kundi ya ntera ku muntu ngo kwirinda iki ya covid ya 19 iyi covid ya 19 ubwo ku isoko bashizemo igiti ku ntera umuntu nimba azanye isoko muturage ihene arayizana akayizirika ku giti cye akayiguma iruhande ku giti cye kugira ngo ategerana na mugenzi we ubwo kugira ibyo biti babishingeho ni ukugira ngo umuntu abone distance yundi ukuntu hameze kujya dushobore kwirinda ariko icyo giti ngo kukije bakishyira amafaranga y'umurengera nanga yishyura oya iki giti muri make ni nkuko bavuga mbo icyo giti kugishinga aho ngaho ni nkuko akubwira ati nawe nagasima muri make ntabwo yatanga misi yose mwani ntera ya metero ariko ntabwo yatanga misi yose mbo icyo giti ukishuye uyu munsi ni ngombwa wanditse mu gitabo cy'abantu basoreye aho ngaho ntabwo wongera kuyasora n'ejo n'ejo bundi uzaza uparike ku giti cyawe igiti wishyura igihumbi rimwe gusa ni rimwe gusa haba kwanditse no mu gitabo ni rimwe
urakoze cyane. Asante sana. Turabemera kandi BTN. Eh? BTN turabemera cyane peace. Eh. Gituma bemera BTN niki? BTN. Dore nko kuko muri kutubaza ikintu bya bigenza hangaha. Niba ari mirwana mwamugiye kumenya bari mu mafoti n'abari mu makosi. Ariko murabuza muti tuzana rwakoropa tuzaje tuwakoropa. Bari baturenganye. Kana hakoropa ahubwo cyane ni inyana ntago tuyisiga hangaha. We tuza ku isoko bonyine. Muza kumuntu w'isoko. Umunsi w'isoko nibwo turuza. Ubwo rero imyanda yose kuwa gatatu kuwa gatandatu ibyo tuzatwa imyanda tuzatwazanye twe tuzajya dusiga tuyihakuye. Abarimo kunenga iyi abarimo kunenga uburyo mutwaramo zino hene zihambiriye. Mwababwira iki? Aba bari kubinenga sinzi ukuntu babifata twe tuzitwara neza nta mpungenge tuzitwara zihambiriye kugira ngo twihute urumva zinyaruka tuzigeze aho zigiye kuko ba boss baba baziduhaye baba bateze imodoka bakagenda twe tukazibazanira ubu tuzigejeje hano kubera ko zari muri kaburimbo ntitwazishorera ubu tuzikuyeho tuzigiye kuzishorera n'amaguru tugenda dushorera inuze hagize n'imwe hagize n'imwe ntago bakongera kuduhakaza kana abapolisi barabizi twe twarayo babwiye abashinzwe umutekano afrikare duca ku abayobozi bose barabizi ko tuzitwara neza ntabwo twazangira murakoze cyane bitiyene turemera cyane muziki wanyu usurize Sandrine urakoze. Aba banyonzi baje kumvikana n'abo bakorera hano bafata icyemezo cy'uko bazajya boroherana abacururiza ubucogocogo ndetse no kwakanikira amagare n'amamoto bakabona uko bakora abahamburira ihene nabo bakemera kuzihambura ngo ariko bagasiga bakoze isuku icyo bashimangira ko batazongera gusiga bahanduje. BTN TV mu gasantere ka Mugendo mu karere ka Kicukiro ndindahiro Valence Papi.